Murabona iyi sosi ukuntu imeze neza. Iraryoshye pe. Turabatumiye mwese. Dorukasi ni icyiciro cyiza, ni icyiciro buri wese yibonamo. Soya, isoya cyangwa se soja, ni igihingwa kiboneka henshi mu Rwanda. Kikabarizwa mu bwoko bw'ibinyamisogwe, akaba ari igihingwa gitanga umusaruro ubasha kuribwa mu buryo bwinshi, haba mu bitonore, ifu, kuribwa ikaranze, tofu, kunywamo amata, gukuramo amavuta, ibiryo by'amatungo n'ibindi byinshi binyuranye. Reka turebe inzira binyuramo mu gukora tofu. Gutunganya soya kugira ngo tuzabone uko dukora tofu. Soya tuba twayiranguye, noneho tugashyira ku moko. Ubundi aho tuyirangura abaye gusohoye neza, twebwe no kugira ngo turebe ko harimo utwanda dukeya. Noneho ugakosora, ukamara kugosora utwanda twari twasigayemo tukajya ku ruhande, noneho umuntu aratoranya akavanamo. Haba harimo udushyimbo, haba harimo udusoya twapfuye. Noneho warangiza ugahita ushyira mu kintu, wamara gushyira mu kintu ngo ariko uba wabanje gupima ibiro bitewe n'ibyo uzakora. Hari igihe umuntu akora bikeya akagora 10 cyangwa agakora 20, biterwa na gahunda y'abakiriya umuntu aba afite. Noneho icyo dushaka kubereka, iyo umaze gutoranya soya wayitoranyije neza iba ifite umwanda, noneho ufata amazi n'indobo ukaronga. Kuronga biterwa n'uko ifite umwanda. Hari igihe uronga inshuro ebyiri, hari igihe uronga inshuro eshatu. Kubera yuko tuba tuyivanamo ibintu byiza, tofu igomba gusa neza, tuvanamo n'amata. Niyo mpamvu tugomba gutoranya nta n'akabuye na kamwe karimo. Iyo uronga ugenda ureba akayanda kasigayemo, ureba n'akabuye kasigayemo, noneho warangiza ubwo ugapima ahantu uri buzi buzayimikira. Nko muri iyi ndobo murayibona, iyi ndobo ukuntu ingana. Iyo umaze kuronga neza ufata isoya, aha ngaha hajyamo ibiro 5 kugira ngo noneho ugashyiramo amazi ukarengeza, kugira ngo utazashyiramo bumva birara bibyimba, kugira ngo utazishyiramo nyinshi ikarenga, aho kugira ngo irenge yajya hasi. Noneho rero niyo mpamvu mwabonye ukuntu mubona ibyimbye, nimurebe ukuntu utukunguru tutungane ni dutoye, ariko iyo yimitse irabyimba ikaba nini. Ya mazi niyo yabyimbije. Noneho uyindika, hari amasaha yo kuyindika. Uyindika guhera 12 wendeje uzayinywa 12. Ariko abantu ntabwo ari kimwe, harimo n'abayindika amasaha 8, ariko twebwe tuyindika amasaha 12. Ubwo rero tugakomeza gahunda gutyo, iyo uje mu gitondo urongera ukinura. Iyo winuye nanone ugenda winura neza ukureba nanone uko hari akanda kasigaye muri ya mazi, ubwo kuko aba ari finali kugira ngo utagira umwanda ujyamo. Ukagenda ureba ko hari akabuye kagiyemo, ugenda winura neza, noneho warangira rero ugafata imashini ugasa.
nitwa Singane Joseline tugiye kubereka uko bateka tofu. Tofu rero iyo umuntu agiye kuyiteka uyibanza mu mazi watogoshejemo ibirungo byawe bitunguru, beterave noneho ukayishyiramo mu mazi yamaze kubira ukayigaragura ukategereza ikabira nk'iminota nka 30 iyo imaze gushya rero yabize neza urayaruka ugategereza ibirungo bikinjiramo washyizemo ka magi utubungo twawe twamara gukora neza twose hasigayemo amazi make yari yakora agasosi hanyuma rero ukarura sosi yawe ukayarura neza wabibonye agasosi kagashyira ku ruhande ukarura neza tofu ikarangiramo noneho wamara kuyirangiza umaze kuyarura ahandi hantu heza ukaza kuyikawusha mu mavuta turaje tubibereke uburyo tofu ikorwa ukayibyaza inyama nziza ugatandukana na za nyama zitukura ziteza ibibazo mu mubiri tugiye gukomeza gahunda yo kubereka uburyo tofu ikarangwa itegurwa twamaze kutogosa noneho ubu rero tugiye gukawusha mu mavuta murabyumva ko tofu igeze mu mavuta urakaranga neza urakaranga neza ugashyiramo tofu yawe urabyumva ko amavuta rwose ameze neza ukagaragura tofu yawe ikamera neza cyane rwose ukayarura imaze kuyarura rero imaze gusa neza turayarura kugira ngo hari ibindi bikomeza turaza gukora n'agasosi yakomeza rero turayarura urabona ko ihiye imaze gukawuka ababyeyi rwose mujye mumenya gutegura neza kandi ugatekura abateza umuryango turimo kubitaho rwose ahangaha twateguye isosi yo gushyiramo tofu twamaze gukawusha twafashe itomati dufata ibitunguru dufata puwavuro dufata sereri turabiteka birashya bivamo iyi sosi mubona ahangaha isosi iyo imaze gushya dufata izi tofu twakawushije tukazishyiramo isosi tumaze kuyishyira itofu tumaze kuzishyira mu isosi twakawushije neza isosi yari yahiye ubu isosi yahiye iyo umaze kuyishyiramo tofu nta kiba gisigaye urategereza bigatogota akanya gato hanyuma ugaterura ukagaburira umuryango wawe twatumiraga abadamu bose kuba baza ahangaha tukabigisha uko dutegura tofu n'uko tuziteka ni ikiribwa cy'ingirakamaro kitagira ingaruka ku buzima bakagaburira imiryango yabo ikagubwa neza karibu mwese rero turabatumiye biraryoshye murabona iyi sosi ukuntu imeze neza biraryoshye pe turabatumiye mwese kugira ngo muze muri Dorukasi ni umuryango mwiza ni umuryango iyo uwugezemo uba ushaka kutawuvamo no gutaha biba ari ibibazo uba wumva wahiyubera ni umuryango mwiza muzaze muzanezerwa tuzanezeranwa imana ibahe umugisha nitwa Asira Mukagakwaya mbarizwa mu itorero ry'i Nyamirambo niho nsengera abankorera mu cyiciro cya Dorukasi icyiciro cya Dorukasi nkimazemo igihe natangiranye nacyo kigitangira turi mu cyiciro cya Dorukasi dufite ibikorwa byinshi bitandukanye hari ab'amasaro hari ab'imipira hari abo amasakoshi ariko jye nahisemo gukora kwigisha tofu arizo zizi ngizi mureba
Icyo cyiciro rero kikaba kinabarizwa mu ijambo rya Bibiliya. Dorokasi yafashaga abapfakazi akabadodera imyenda. Natwe rero twahisemo gukora tofu kugira ngo abe ariho tuzajya dufashiriza abapfakazi. Mboneyeho no gushimira cyane abantu batugurira tofu kugira ngo tubashe gufasha abapfakazi bo mu itorero, aricyo Dorokasi isobanura. Kubw'ibyo rero akaba ariyo mpamvu twahisemo gukora muri icyo cyiciro cya Dorokasi, dukorera tofu hano ku rusengero. Twigisha abantu gukora tofu, twigisha abantu kugira ngo bazamure imibereho yabo, abantu bo mu itorero kugira ngo babone uburyo babasha gukorera imiryango yabo. Niyo mpamvu rero Dorokasi ari cyo cyiciro gifasha abo bapfakazi, ariko tukakora tofu. Niyo mpamvu nahisemo kugira ngo twigishe gukora tofu. Murabibona niho rero ubwo bufasha buboneka bwa Dorokasi. Ni ukuvuga ngo iyo rero utwaye tofu uba udodeye umupfakazi kuva ku ruhande ukadoda ukageza hano, ubwo ukoze igikorwa gikomeye cyane. Murakoze cyane. Nagira ngo mbabwire akamaro ka tofu. Tofu ni ikiribwa cyiza cyane kiva muri soya. Tofu ni ikiribwa gifitiye umubiri wacu akamaro. Babandi bakunda kurya inyama, inyama zishobora kwangiza umubiri, ariko tofu nta kintu zishobora kwangiza. Tofu ngira ngo barabereka uko zikomeza gutegurwa, bagenzi banjye barabibereka. Ntabwo rero bigarukira aho ngaho. Soya ni ikintu kikiribwa cyiza cyane kivamo tofu. Tofu ukazitegura mu mwanya w'inyama zifite akamaro cyane gakomeye cyane, ariko ntabwo ari aho ngaho bigarukira gusa. Soya ivamo n'amata. Amata nayo akaba afitiye umubiri akamaro cyane cyane ku bana. Amata rero ya soya ngaya murayareba, ni amata meza cyane. Ibi byose ni ibifitiye umumaro umubiri wacu. Aya mata ni meza cyane ku bantu bafite ikibazo cya diyabete, abantu batakibasha kunywa amata, amata y'inka. Muze mujye muyafata hano ku rusengero, mutunge imibiri yanyu mu cyiciro cya Dorokasi. Ibi byose niho bikorerwa. Aya mata ni meza cyane, afitiye umubiri akamaro. Niyo mpamvu rero nagira ngo mbakundishe ibyiza bya tofu, ibyiza bya soya. Ibi byose mureba ahangaha biva muri soya, bibarizwa rero mu cyiciro cya Dorokasi. Ndabararikira kugira ngo mujye muza mufate ibintu bifitiye umubiri wanyu akamaro. Murakoze cyane. Imana ikomeze kubaha umugisha, mwitungire amagara mazima, umubiri muzima. Ndashaka rero kubarangira nomero zanjye za telefone kugira ngo mujye mumpamagara abashaka kuza kubyiga, abashaka kugira ngo bagire iterambere. Babikura hehe? Babibonera muri Dorokasi, mu cyiciro cya Dorokasi hano ku rusengero. Nomero ni 0788 75 30 94. Amahoro y'Uwiteka aganze mu mitima yanyu, mu izina rya Yesu. Nitwa Mukamugenga Josephine, nkora ibigendanye n'ubudodo. Ubwo mama Constance yaberetse ibigendanye n'amasaro. Mu bigendanye n'ubudodo rero muraza kubonamo ibintu byinshi bitandukanye: amajipo, amasharpe, ibishora by'abana, amakabutura. Hari ibintu byinshi cyane namwe murabyibonera. Ibi bintu rero dukora ni ibintu bishaka ubwitange, ntabwo ari ibintu upfa gukora gusa. Ugomba kuba ufite ubushake, kandi ugomba kuba ufite ikintu cyitwa kudatinya. Muri Dorokasi rero njyewe nahungukiye ibintu byinshi cyane. Nahungukiye ibintu byinshi cyane ku buryo numvaga iyo nahageraga numvaga ngeze ahantu kure, kuko nahungukiraga ibintu byumvikana ko mvuye ibuzimu ngiye ibuntu.
nahaje narazinzima inkanyari ariko uko mundeba ukungu kumurabona ko nta minkanyari nyigira ibyo byose mbikesha Dorcas ni kugubwo buryo rero abifuza nabo kuba baza muri Dorcas turabatumiye nimuze tubigisha ibyo twamenye tubigishe nibindi byinshi tugenda tubona kuri za YouTube cyane cyane ndangira abantu bagira za smartphone ko bajya bagerageza kujya kuri YouTube bakabona byinshi tugenda tuhabonera nibindi byinshi tugenda tuhungukira namwe rero ndabibabwiye nimutinye kuko kuza muri Dorcas ni iby'agaciro kuri nimero zacu rero uwanshaka yambonera kuri nimero 7788 86 4 6 ngizo nimero zanjye uwankenera afite ikindi ashaka kumbaza yambwira twabanje amasakoshi twabanje sakame nimubona ni sakame niyo twabanjijeho dukurikizaho ibikapu murabona ni ndetse dufite ibikapu bya mifemi ndabibona yuko ari mifemu kabisa ndabona n'iki ngiki ko ari amabara menshi n'ibi ngibi n'iki murakibona na kiriya ndetse n'akagaka n'akagaka ni n'akasakane hanyuma turangije dukurikizaho ama porte big urabona akangaka ni kimwe n'utungutu akangaka ushobora gushyiramo amabike nk'abafite ibiro bashyiramo amabike ahangaha ushyiramo indabo izi ni indabo artificiel ntabwo twibagiwe na natirere urabona kuri natirere fata akangaka kugira ngo ushyiremo amazi zoye gufana zoye kwangirika vuba ugashyiramo amazi hanyuma ugaterekamo wamara guterekamo ugashyiramo indabo zawe zishobora kumara iminsi ushobora gushyiramo seriviyete murabibona ushobora gushyiramo n'amafurushete n'ibiyiko n'ibyuma de hanyuma akangaka nk'uko muri resitora urabona hano hajya amaseriviyete hano hakajya akumunyu hakajya akurusenda hakajya kirido hanyuma twararangije tujya mu masupura ngaya ni suve ubwo rero iki ni iki gikapu ubundi kiba ari igikapu ngiye kubereka uko tubigenza ubundi tukigura gikoze gutya hanyuma tugikora gutya twapimiyeho hanyuma twarangiza tugasesekamo ibyo by'ibimubona ndetse n'iki ngiki dusesekamo twarangiza tugashyira urudodo rw'umukara hejuru gutya tugahuza kugira ngo igikapu n'amasaro bifatane ndabona n'akangaka hari igihe dukuraho imishumi tugashyiraho iy'amasaro
ndabona gutya. Bacyari mu masukira. Nitwa Mukeshimana Vestina, nkaba nsengera ku itorero ry'i Nyamirambo, intara ya Nyamirambo, nkaba mbarizwa mu cyiciro cya Dorcas. Icyiciro cya Dorcas rero ni icyiciro cyiza cyane, icyiciro gifasha abadamu ndetse kitirengagije n'abagabo. Icyiciro cya Dorcas njyewe cyangejeje kuri byinshi. Icyiciro cya Dorcas cyanyigishije kwihangira imirimo, mbasha kudoda imyenda nambaye nkashyira ku isoko nkagurisha, mbasha kudoda izi inkweto, mbasha ndetse no gukurisa nkora tofu nkashyira ku isoko, bityo nkabasha gukemura ibibazo naba ikibazo naba mfite. Ibi ngibi ni njye wabidoze kandi n'uwabikenera icyo gihe atanga komande. Nimero zanjye ni 0783 83 89. Nitwa Ntakirutimana Jerome, nkaba nsengera mu itorero ry'i Nyamirambo kandi nkaba mbarizwa mu cyiciro cya Dorcas. Ni ukuri icyiciro cya Dorcas ni cyiza cyane, kuko nkurikije aho cyamvanye n'aho ngeze ubu ngubu, ni ukuri ni ahantu hashimishije cyane, kuko ndi mu bantu batangiranye nacyo kandi kikaba cyarangiriye umumaro utangaje cyane, ku buryo nanjye ubwanjye ntabasha kugira uko bisobanura. Gusa ndagira ngo mbakumbuze namwe kandi kugira ngo umuntu wese wifuza kuba mu cyiciro cya Dorcas ni ukuri ndamuraritse, ndetse kandi tunabararikira kugira ngo buri umwe wese abashe ndetse no kuzadusura kugira ngo yirebere ibyo byiza bya Dorcas. Imana ibahe umugisha. Nitwa Uwanyirigira Julienne, nkaba nsengera mu itorero ry'Abadivantisite umunsi wa 7 Nyamirambo, nkaba ndi umuyobozi w'icyiciro cya Dorcas mu itorero. Kikaba ari icyiciro gikorera mu itorero gifatanyije n'ubutabazi mu gufasha. Icyiciro cya Dorcas ni icyiciro cyiza, ni icyiciro buri wese yibonamo, kikaba ari icyiciro gikora kandi kigafasha abantu kwivana mu bwigunge bw'ubukene, cyane yuko tugendera ku murongo uturanga mu byakozwe n'intumwa igice cya 9 umurongo wa 36 kugeza 46, niho hasobanura Doroka icyo yakoraga. Doroka yaboheraga abapfakazi imyenda, akabafasha kugira ngo babashe kubaho, babashe kwambara. Natwe rero mw'ubwo buryo icyiciro cya Dorcas Nyamirambo niko tubikora, tubikora tubohera abantu imyenda yo kwambara, tukanakora tofu rero dukora dufasha abatishoboye kuba bakwikura mu bukene. Araza akiga, yamara kubimenya kuko twigishiriza ubuntu, akajya kwihangira umurimo. Uwo murimo ukabasha kumukura akubonamo wa mwenda akeneye, ikindi kintu yaba akeneye akabikura muri za tofu yakoze. Icyo dushinzwe rero ni ukwigisha, iyo tumaze kwigisha umaze kubimenya ajya kwihangira umurimo. Yaba tofu abenshi barabimenye, murabibona. Ikindi tubaha amasaro, nabo barabimenye bagakuramo amasakoshi, amasakame, amasupura, nabyo murabibona. Ikindi nanone Dorcas ikora ihuza abo bose batishoboye bakabasha kuzamuka mu kwiteza imbere. Ubwo rero Dorcas ni icyiciro cyiza, ni icyiciro gikora kandi cyane kandi neza, gituma abakene bose yaba abapfakazi, abatishoboye babasha kwiteza imbere mu mibereho yabo ya buri munsi. Haba mu kudoda inkweto, harimo murabona ubuhamya, haba mu kuboha imyenda, manape, amasharupe, amakanzu y'abana,
haba amasakoshi y'amasaro habaye kwiteza imbere uje wese akiga no ubuntu aragenda yarangiza akajya kwishingira umwuga akikura mu bukene ntago harimo abamaze kugiraho babavanaho bageza mwababonye abo rero nabo bagiriwe umugisha ni yamana tujya tubyita ngo ni imana ya Dorcas harimo urukundo harimo kubahana harimo kumvikana nicyo tujya dushimira imana niyo mpamvu dusaba buri wese dukurikiye wabibonye wese ko yabasha kuza mu kiciro cya Dorcas n'ubuntu akaza kiga kwiteza imbere kuko iyo ibyo tubigishijeho iyo babigurishije babona amafaranga akabakura mu bukene akabakura mu bwigunge niyo mpamvu rero dushishikariza buri wese yaba umubyeyi yaba umupapa yaba umusore yaba umukobwa kuza muri Dorcas akabasha kwiteza imbere akabasha kwiga twigishiriza ubuntu twigisha kuwa gatanu w'isabato niho dukora tofu noneho izo tofu iyo umuntu atuguriye nk'izo tofu twigishirijeho uyijyanye abadodeye umupfakazi umukene umwenda abamufashije niyo duhindukiramo natwe tugafashisha ubwo rero ni ubuntu ni karibu muri Dorcas muze muri benshi nitwahaye ikaze nk'icyiciro cya Dorcas mu itorero kugira ngo muze mwivane mu bukene mwivane mu bwigunge mwumvishe ubuhamya ubwo buhamya rero mwumvishije nubwabaye kandi barashimira Imana cyane natwe rero turashimira Imana hamwe n'itorero ryacu kuko ridufasha niryo ridutera ingabo mu bitugu rikadushoboza kubasha gukora rikatugira inama icyiciro cya Dorcas cyacu rero gikora neza turagikunda dushoje rero dusabira umugisha itorero turishimira ndetse n'abatugana bose tubasabira umugisha ndetse buri umwe wese wagiye atugana nawe tumusabira umugisha Imana ibahe umugisha murakoze turabakunda Uwiteka ajya akomeza kubigisha no kubumvisha icyiza cy'akamaro cya Dorcas kandi twese dufatanyije hamwe nta cyatunanira icyo dusaba nuko twazabasha kuzajyana mu bwami bwo mu ijuru